Kizito Mihigo iminsi myinshi. Muraho neza, nishimiye ko mwantumiye, nshimiye Nyarwanda kuba mwantumiye. Kuri uyu wa mbere urashyira hanze indirimbo nshya, wakomeje kurarikira abantu kureba no gutegereza. Iyo ndirimbo yitubwiyeho yitwa gute? Nabahimbiye indirimbo yitwa Aho Kuguhomba Yaguhombya. Nisubirajwi. Ni indirimbo y'Imana, ivuga kwemera, ivuga kugarukira Imana. Nasobanuraga ko iyo abantu bakize cyangwa bari mu bihe by'umunezero, umuntu iyo afite ubutunzi bwinshi cyangwa ishema ryinshi, rimwe na rimwe yibagirwa Imana cyangwa ukajya kubemera, birumvikana akagenda atana nayo. Ariko noneho ugasanga rimwe na rimwe ibyo bintu bitagihari cyangwa n'iryo shema ritagihari, wa mubano n'Imana wongeye kubaho cyangwa wa muntu agarukiye Imana. Muri iyi ndirimbo rero nerekana ko aho kugira ngo Imana ikubure, umubano wawe nayo ubure, Imana yahitamo ko ibyo bintu bibura, noneho wowe ukayigarukira. Niyo message ebyirimo. Ni indirimbo yagufashe igihe kingana icyo yandika? Ubundi jewe ikintu kintwara igihe ni ukubona igitekerezo. Kubona igitekerezo numva nishimiye, ngize icyanjye ku buryo nakiririmba. Urumva iki gitekerezo cyananjemo muri no myaka nari maze ndahari, niho ariko kukidevelopa no kucyandika ntago byantindiye, kuko iyo mfite ibyo nita teme mu mutwe, ahasigaye kiba gisigaye no kubishyira ku rupapuro gusa, ntago byangoye. Bivuze ko ari indirimbo rero wanditse ukiri muri gereza? Nayitekereje nkiri muri gereza, nayitekereje igitekerezo cyanjemo cyangwa ubutumwa bwanjemo nkiri hariya, noneho ariko aho nsohokeye ntago byantwaye umwanya kugira ngo mpite nyishyira ku rupapuro no mu muziki. Ni ibintu byihuse cyane, ni nko mu byumweru bibiri bishize. Ubwo ni indirimbo igizwe n'ibitero bingahe? Wabikurikiranyije gute kugeza uyisoje? Habanza inyikirizo ivuga ubutumwa muri rusange, ihuza ibyago umuntu ahura nabyo, umuntu akabishanya n'umusaraba wa gikristo, noneho tukaza kugaragaza ukuntu ibyo byago bishobora kutwegereza Imana. Inyikirizo nibanza, hagakurikiraho igitero cya mbere, tukagarukira ku nyikirizo nanone, igitero cya kabiri ku nyikirizo nanone, igitero cya gatatu cyarangira tugatangira inyikirizo nshya. Abazi indirimbo zanjye barabimenyereye, njya ngira inyikirizo ebyiri zitandukanye. Bazi nk'iriya ndirimbo yitwa Twanze gutoberwa amateka, ntangira ndirimbo umyaka ibaye uruhererekane twibuka, iriya niyo refrain ya mbere, ariko hari ahandi ngeraho nkavuga sinsingiza umwijima, iriya ni refrain ya kabiri bitangiye. Aha rero naho iyo nyito y'indirimbo yitwa Aho Kuguhomba Yaguhombya iri mu nyikirizo ya kabiri, ari nayo isoza indirimbo. Kuki indirimbo ariyo uhereyeho? Byo byose uri hariya, hari izo wajya utekereza amatema atandukanye, kuki ari iyi ngiyo uhereyeho ukimara kugira ngo? Murakoze. Nibyo koko hari nyinshi mfite mu mutwe, hari teme mfite mu mutwe, ariko numvaga nifuza gutangira ndirimbira Imana, kuko mu bihe bikomeye murabizi harimo abantu badufasha, harimo abantu baba badufashije, ariko mbere na mbere wumva Imana ari ikubereye impamvu yo kugumana ibyishimo. Mu bihe bikomeye nabyo umuntu ashobora kwishimira iyo afite umubano mwiza n'Imana. Nasohotse rero muri gereza numva nifuza kubanza gushimira Imana, kuyiririmbira. Usibye n'indirimbo nanababwira ko hari ibitaramo ngiye gukora mu makiriziya gatolika, hanyuma namara kumva nongeye kwinjira mu bikorwa ku buryo bufatika, noneho nkaba nahimba n'izindi ndirimbo zitanga ubutumwa rusange. Ishusho byo bimeze bite? Nagira ngo mbabwire ko nakoranye n'aba producers bakomeye beza cyane, ngiye mbona nahisemo kuko nakundaga akazi kabo n'ubundi. Audio umuziki nawo utunganyirije muri The Sound Studio ni ya producer Bob, naho video ikorwa na producer Mariva. N'aba producer tumaze kumenyerana kandi mbona bakora neza cyane. Indirimbo ya gikristo, ibyo byose amashow y'indirimbo wafatiye mu kiliziya, wageze he nayo? Natembereye muri kiliziya gatolika hanyuranye mu Rwanda. Buriya ngiye nzi amakiliziya yubatse neza, afite n'uburyo atatse, kubera ko ubwoko bw'uyu muziki mwumva muri no ndirimbo ari ubwoko bwa musique nakwita classique, ntago ari muzika z'ingoma zino zigezweho za variété moderne. Ni ya muzika y'umwimerere ya kiliziya gatolika, irimo ibicurangisho byitwa orgue. Orgue burgitandukanye na piano, abantu wenda tuzagira umwanya wo kubasobanurira. Byansabye rero kureba kiliziya zubatse ku buryo bwa kera. Nagiye rero muri bazilika y'Ikabgayi,
Bazilika y'i Kabgayi muzi ko ari imwe mu makiliziya azwi mu Rwanda, ameze nk'aho ari ikirango cya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Njya kuri Kiliziya Gatolika paruwasi Kamonyi nayo yubatse neza cyane, ni kiliziya ya kera ariko ubona ifite design twibutsa kiliziya za kera. Noneho njya no muri Centre Saint Paul muri chapelle yabo nziza, nkunda no kujya gusengeramo, naho ngaho nakoreye amashusho. Inyuma ukimara gusohoka wagiye uvuga ko uzagana n'inzego za leta kubijyanye n'ibihangano byawe, ubu ngubu ibiganiro bigezeho we nabo? Abo twahuye bose, abo abayobozi nabashije guhura nabo bambwiraga ko nta kibazo, ko nshobora gukomeza kuririmba, ariko kugeza ubu numva umuntu wese uzashaka kumva iyi ndirimbo, numva rwose namumara ubwoba ko nta kibazo kirimo, nahawe ikaze ashobora kuyumva uko ashaka, kandi ndizera ko ari indirimbo izafasha abantu kurushaho kwegera Imana nyine, no kwishima mu buzima busanzwe, kuko muzika n'ubundi burya ibereyeho gufasha abantu kwiga ubutumwa ariko no kwishima. Nyuma y'indirimbo harakurikiraho iki? Ufite izindi projet za vuba, ibijyanye na fondation byawe byo bimeze bite watubwira? Nkuko nababwiraga, ikintu nshyize imbere muri iyi minsi ni ibikorwa by'ubuhanzi nk'umuhanzi w'umukristo. Nyuma y'iyi ndirimbo ntibizabatangaze nihagira n'indi sohoka ya gikristo, ariko cyane cyane ubu ndateganya gukora ibitaramo mu maparuwasi. Natangiye kuvugana n'abapadiri mu maparuwasi anyuranye, ku buryo nzabaha karandiriye gahunda ifatika mu minsi iri imbere y'uburyo nzagenda mu buri paruwasi, muri buri diocese nsura paruwasi. Diocese twayigeranye wenda n'intara, muri buri ntara sura amaparuwasi nkangahe, soreze hano i Kigali. Nzatangira i Kigali n'ubundi ariko mpanze kuhasoreza. Iyo turune, iyo tuwa y'indirimbo za gikristo, ibitaramo bya gikristo ninyirangiza, wenda tuzaba twegereza icyunamo. Icyo gihe rero nk'umunyarwanda ukunda igihugu nk'uko nabihoranye, nzongera n'ubundi ngira uruhare mu kwibuka. None indirimbo ni nshyashya wishyize hanze, urasaba iki abantu, urasaba iki abafana bagukurikiye mu mutima zawe n'abandi? Icyo mu by'ukuri nta bintu byinshi mbasaba, ndabaha ahubwo ndabagezaho ubu butumwa bumvuye ku mutima, mbabwira ko mu gihe cyose namaze tutari kumwe, nagize igihe cyo gutekereza no gutega amatwi umutima wanjye. Iyi message rero mbasohora uyu munsi iri mu message atuye mu mutima wanjye, message zikomeye mba numva nifuza guha abantu bose muri rusange. Iyi ndirimbo ubundi turasohora uko imeze nyine uyu munsi, ariko muri iki cyumweru nzasohora video iriho noneho sous-titres z'igifaransa, noneho mu cyumweru kizakurikiraho nsohora video iriho sous-titres y'icyongereza, kugira ngo n'umuntu utari umunyarwanda, n'umuntu utumva ikinyarwanda abashe gukurikira neza iyo message, kuko ni message numva vraiment umuntu wese nifuriza icyiza, cyangwa umuntu cyane cyane abantu bemera Imana, nifuza kubabwira kugira ngo tuyisangire yageraho itugeza. Akunze kureba amashusho y'indirimbo cyangwa se n'ahandi hantu babaga bakora ibitaramo, akenshi bakunda gucuranga usinziriye. Izira feeling nanjye ngiye kubona nkabona byaje. En fait cyane cyane indirimbo z'Imana, indirimbo kenshi mpimba nanjye mbishatse, ni indirimbo vraiment ziba zimvuye ku mutima, ku buryo mbasa nk'usenga. Mbasa nk'usenga, nuvuga ngo iyo umuntu asenga burya ibyo abona biramurangaza, ntanatekereze kubyo avuga. Akenshi nkeka ko mumirije ari iyo feeling yo kugira ngo interiorize ibintu, cyangwa mbimediteho kugira ngo nanjye mbigire ibyanjye. Indirimbo buri mibare discours ndimo feeling, cyangwa nk'iyi ngiyi ni nk'isengesho, ariko même tane nk'inyigisho, ku buryo abantu bose tuzayakire dutyo nk'ikintu nk'isengesho rije kutwubaka, cyangwa nk'inyigisho bijyanye n'iyobokamana ije kutwubaka. Kizito, turagushimiye kuri mwanya waduhaye, kandi twizeye ko n'ubutaha tugukenera tuzakubona. Nanjye nshimiye cyane inyarwanda.com.